kigaragara nuko varigenda komeza kuzamuka yakore ugurushimishije nuko amakipe akomeye ni menshi match ziri hejuru cyane haba ari mu bagabo haba ari mu bagore icyo umuntu avuga mu byukuri abonye kigaragara ni mu rwego rwo hejuru abakinnyi bariho ndetse na Varimuri rusangire kugenda ijyaho iyo champion ikomeye buriya na n'ikipe y'igihugu irakomera ku buryo mu byukuri ku rwego voriri kuzamukaho bitanga n'icyizere mu byukuri kuri ku ikipe y'igihugu geranyije n'ubyo bavugaga mbere of course ubu ngubu hari byinshi byaragiye bihinduka irihuta harimo amakomenzo menshi cyane ariko nyine kuri uru rwego ubona mu byukuri no muri national team ikipe izarushaho n'ubundi gukomera of course aba kirimo tuntu tumwe na tumwe ko gukosora ariko ubona ku rwego ruri kuzamuka kandi n'abafana ni benshi ku buryo mu byukuri ubona ko abakunzi ba volleyball bakongera kugaruka ku kibuga ari benshi cyane abatoza nibo baba sibyo bakinnyi bo bakora ariko buriya muri byose nyine uko kugira umukinnyi abe yuzuye nuko arataka aradefanda araseriva kugira ngo hari bamwe bagenda bagaragara ubwo twaganiraga nk'uriya mu kimyo wa Cape Town si niwe ukizina rya ariko muri 2017 ni 19 actually abakinnyi buzuye umukinnyi defanda wataka useriva niko kuba wuzuye nta makosa mato mato urebye n'icyo ngicyo nibyo ibikorwa remezo biri kuboneka bifasha mu kwakira imikino nibyo nk'uko bivuze hano ni hashyashya ariko na hantu heza cyane dushimira ubuyobozi bw'ishuri bwashyize iki gikorwa remezo kizafasha ari abanyeshuri ndetse na siporo muri rusange ku buryo ari ibi ngibi n'ibindi turi kubaka n'ibyuzura bizatuma mu by'ukuri haboneka ahantu henshi cyane ho gukina imikino nk'iyi myiza murakoze cyane